sibihe byasubiye mu itangira ryabyo. Ubikusanyiro ry'inyokomuntu yose uhereye kuri Adamu kugira ngo ukosore, kandi utunganye byose bibe uko byari bikwiriye kuba. Umaze kubikora neza ujya ku musaraba gushyire Shalom, shalom. Nabasuhuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, ubuntu n'amahoro bye bibane namwe aho muherereye hose. Tuzahora dushima Data bitagira ingano, we watugeze abo turi buyu munsi, akaduhagarika mu buntu duhagazemo nona, kandi akaba ari bwo dushikamyemo. Ubuntu bwe bikaba ari igisobanuro cy'uko twabari kure yatugize umwe nawe ngo biduhindure abana be. Uyu munsi tukaba turi abana be, bitugira umwe nawe, biduhesha umurage, biduhesha ubutwari, imbaraga, bihindura umuntu kurusha ikindi kintu cyose uzi cyamuhindura. Mana ishimwe cyane ku bwa Kristo Yesu, umukiza wabari mwisi, uwo wabaye igisubizo cyacu, umucyo wamurikiye abari mwisi, amurikira twese ngo tukanguke tuve mwisi y'urupfu, ngo yahitagamo gusangira urupfu natwe ngo atwinjize mu buzima yari asanzwe afite. Uwo ntiyatekereje ko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugonderwa, ntiyashatse kugumana ibyo wenyine, yashatse kubidusangiza. Uyu munsi tuvuga ko yabidusangije, ashimwe iteka ryose. Ubugingo buhoraho ni bwo buzima bwacu munsi wa none, kandi ni bwo bugomba gwishurwa no kumenywa, bugomba kuza hagaragara n'ibyiringiro by'ibyaremwe byose kugira ngo nabyo byinjire muri uwo mudendezo. Ndagusengeye ngo nawe ntusigare inyuma, ahubwo ubimenye winjire mu mudendezo w'abana b'Imana ku muvuduko ukomeye cyane. Iki nicyo cyo kwitabwaho, ni nacyo cyihutirwa kurusha ibindi byose. Ibyo turi kubireba mu gitabo cy'Abaroma igice cya 20, igice cya 8, murongo wa 22. Twasomye, dushaka kongera tugahasoma, aravuga ngo tuzi uko ibyaremwe byose binira hamwe bikaramukirwa hamwe kugeza ubu. Si byaremwe byose, twabivuzeho ubushize, byose. So ni ukuvuga ngo abantu baraniha, n'ibyaremwe nabyo byarabasanze, nabyo biraniha hamwe nabo. Uyu ni wo muniho w'igitangaza wabayeho, nta wundi uzigera ubaho nk'uyu, kubera ko uyu si umuniho usanzwe. Ni umuniho ufasha abantu n'ibyaremwe byose muri rusange, twaba tubyumva cyangwa tutabyumva. Wibuke Pawulo avuga ngo tuzi yuko ibyaremwe mu mwuka w'imbere yashoboraga kubisengera ko ibyaremwe biri mu muniho. Niki gituma biniha aka kanya? Ndetse rimwe na rimwe twakwiteza tukabona ko ibintu bitari kugenda neza, akaba ariyo mpamvu biniha. Byose biraniha muri anticipation, kuko hari icyo bitegereje. You see, hari umuniho w'umubabaro urira gusa,
ibibazo ibyago n'ibindi nk'ibyo ariko uyu muniho uvugwa hano ni umuniho ushingiye ku kuba umuntu agiye kubyara urumva iki kintu twagisorejeho kubera ko bishatse kuvuga umubabaro wa wundi baho icyo Pawulo ari kugikoresha ko yarazi ababwira ko bari basanzwe babizi cyangwa babyumvaga mbega yavuga ngo ni icyaremwe cyo ikiremwa muntu humankind ndetse n'ibyaremwe byose bisangiye umubabaro ubusanzwe ntabwo ari muri kamere y'ibyaremwe bindi kugira umubabaro wo gushaka kubyara yewe nta nubwo ari umubabaro w'abagabo ni umubabaro uzwi uba mbere yuko abaho kubyara yakoresheje iryo jambo ashaka kuvuga ikiri icy'abantu bategereje ubwo yashaka kuvuga ngo hari umwana ugomba kuvuka nyuma y'umubabaro araza kuba ibyishimo mu yandi magambo ibi byaremwe byose hari umuni hujya mbere ari kuri kwantisipa ikintu gikomeye kigomba kubaho ku isi cyitwa umudendezo w'ibyo byaremwe byose nyamara ukaba ari umudendezo wahawe abana ngo maze abo bana mu gukura kwabo nibahishurwa bakuze bagaragara icyo gihe kizaba ikimenyetso cyo kubohoka kw'ibyo byaremwe byose si umuniho uri kuvugwa hano ni umuniho wo kubyara ikintu ni umuniho ugomba kwinjiza ibi byaremwe byose mu mudendezo mbega bitegereje nkuko yatubwiye bitegereza nyamatsiko ijosi riri hejuru amano ari hejuru ikirenge ubwahagaze ku mano biri mu muniho utavugwa uri kumva icyo kintu ibyaremwe byose bitegereje kubona abana b'Imana bayijoroka now iki ni ikintu gikomeye nicyo mvuga ngo nicyo cyihutirwa twakabaye twaracyamamaje twarakivuze ngo icyihutirwa kurusha ibindi byose ubwishurwa kw'abana b'Imana abo bana b'Imana bagomba gukura abo bana b'Imana bazakura bate batanazi batanemera ko ari abana b'Imana kuki tubwiriza ubutumwa bwiza kugira ngo tufashe buri wese icya mbere gutahura ko atakwigira atigize ntacyo yabikora ahubwo kubw'ubuntu bw'Imana biciye muri Kristo Yesu yabaye umuntu ngo afate umuntu amuhindurire ishusho Imana ishimwe amuhindurira ishusho amugira umwana w'Imana so wari umuntu ubuntu yahinduye umwana w'Imana uwari umunyabyamubi yahinduye uwera uwari kure yigijwe hafi ubu ngubu akaba ari umuragwa w'iki w'Imana nk'uko twabonye icya mbere yarazwe Imana Imana ishimwe cyane Si ngo ibingibi nibyo byihutirwa kurusha ibindi dushaka kuvuga ko byihutirwa uko guhishurwa kw'abana b'Imana ni ikintu gikomeye kiri imminent twa kundi bavuga ngo ikihutirwa no si ikingenzi gusa cyo kiranihutirwa oh my imango ikintu cyakihutiye kwa rugukuza abana b'Imana ikintu kibakuza vuba ni iki ubutumwa bwiza ubutumwa bwiza zi wakurira muri Kristo Yesu utamwumva utamuryo utamunywa utamwakira buri munsi ntabwo bishoboka kubw'ibyo hazaba karasisi ariko umuniho uzagumaho umuniho uzamarwa gusa no guhishurwa kw'abana b'Imana ngo bafashe n'ibyaremwe byose kwinjira mu mudendezo wabyo byose aho biva bikagera rikumva uko kuri nicyo ari kutubwira ku 23 hari umudendezo ibi byaremwe bigomba kwinjiramo deliverance ukuboka kwabyo si abantu bavuga ibyo kuboka k'umuntu ngo Imana imboye kuri iki n'iki telling you ubwiza bw'abana b'Imana ndakubwiza ukuri
niwo mudendezo wuzwi mu gihe cyose tutari kwinjira mudendezo w'abana b'Imana aho hantu mu mudendezo w'abana b'Imana naho uri mu mudendezo kuri buri kintu cyose icyo kintu kandi kikaba ari cyo gitegerejwe urikumva icyo kintu icyo kintu kikaba gitegerezanywa amatsiko amatsiko baragera agafata ibyaremwe akabihishusho ya muntu akavuga ko nabyo byagize amatsiko akerekana ko byagize amarangamutima akerekana ko nta kindi biri gutekereza akerekana ko bihagaze kumano akerekana ko bihagaze byazamuye ijosi akerekana ko bidahumbya akerekana ko biri kurira akerekana ko bigiye kubyara bitegereje kubyara kuvuka kw'ikintu gitangaje ariko kuza ahagaragara kwa abana b'Imana bakundwa iki kintu uri kucyumva urumva uwo muniho icyo ugomba kubyara urumva uwo muniho icyo ugomba kurema ndakwibutsa ku muniho wanihiwe hamwe na Isiraeli twibuka misozo ya kera abantu batwereka ko baniha hari impinduka yabayeho hari cyavutse iteka ryose uyu ni umuniho ubanziriza kuvuka ku kintu runaka bishatse kuvuga ngo in fact ko mubona umuniho wiyongera mwiza agomba kugira ikivuka muri iki gihe cyacu iki kiragano kizarangirana no guhishurwa kw'abana b'Imana as long as igihe cyose batarahishurwa ikiragano kiracyahari niba mvundi kuvuga iki niki kihutirwa niki tugomba gutindaho nibi atwigisha ibyo kuba umwana birihutirwa ibyo kumenya ibyo kuba abana birihutirwa ibyo kumenya ko twagizwa baragwa birihutirwa nabwo ari bya bintu urumva iyo umuntu yumvise ngo oh ndi umuragwa ngiye kujya negeka ntwara mere neza abitekereza mu buryo nanone buri selfish mu buryo bwa gukurura yishyira nabwo ari kumva oh Jesus. Nagusengiye ngo byumve mu mucyo mugari. Ibi bintu nago biri selfish, nago ari selfishness, nago ari ibintu byo kugira ngo ugende utegeka, ngo ubwire ibi bihinduke ukandagira uwo ushaka. No, have a big picture. Reba igishushanyo kinini hano. Iyo ari kuvuga iby'ibyaremwe byose ko biniha bitegereje umahishutuko guhishurwa kw'abana b'Imana guhishurwa kw'abana b'Imana ni uguhishurwa kugira ngo ugire responsabilite zo gucungura ibindi byose nabyo byinjire muri uwo mudendezo ntabwo ari ibyo kwiratana you see nanubwo ari ibyo kugukurayo ngo umeze neza ngo abandi bagumeyo oya niyo mpamvu ndi kuvuga ngo bino bintu ni ibintu bitangaje dukwiye kumva twese kumwana w'Imana nabwo ari nagari ibintu byoroheje nagari ikintu dukwiye gutinda dukwiye gusiba umunsi tutakivuze kuko bagomba guhishurwa nongere nsubire mese bahishurwa gute nanu wabibabwiye yuko ari abana b'Imana ese baba bazi ko ariyo office ikomeye mu gihe twe twibereye mu tudetaye ntazi tudafite n'umumaro ku bantu benshi usanga ibyo dutindamo nibyo birawo guilty kugira ngo umuntu akore iki ajye muri ibi atanga iki ajye utuntu twibera mama tiku ni zangano n'utubazo turaho tw'amahembe yinka ngo agongana zibana zitabura guko ibyo bintu ntabwo biri gufasha abantu gukura ngo bave muri ibyo bamenye cyo kuba umwana ari cyo twinjire mu mudendezo w'abana b'Imana ishumbi wasting our time nago dukwiye kuba dutakaza umwanya wacu ku bintu bidafite umumaro dukwiye kuba dufocusing nago abantu bakwiye kuba we nibyo uri kuvuga ni ibiki mushatse kuvuga rero yuko nabwo ari nshatse kuvuga ndi kwereka ubutumwa bwiza buhishurira umuntu ko muri Yesu ari aba umwana kandi kuba umwana bimugira umuragwa kandi kuba umuragwa agakura akagendera mu mwuzuro w'icyo yaremewe byinjiza ibyaremwe byose bigacungurwa kandi icyo ngo nicyo cyihutirwa ngo kuko ibyaremwe byose biri kuniha udakuyemo n'abantu ibintu ni ibintu bikomeye ni ibintu byo kuba ni ibintu binini ndagira ngo twe gutumwanya ahubwo dutumbere aho dukwiye gutumbera shalom shalom nagira ngo ushobore gukwirakwiza ubutumwa bwiza ushobora gukora subscribe kuri Church of Life Rwanda ukajya ubona izinyigisho za buri munsi kuri Facebook ndetse no kuri YouTube na Instagram hose yanditse Church of Life Rwanda hari umucyo mwinshi uzaza mu buzima bwawe dukeneye
kubona abana bahishurwa. Iyi niyo ntego. Shalom, shalom. Kandi utunganye byose bibe.